Abateze amatwi Rugigana Kiyonga, Imana ibahe umugisha kandi mugire amahoro. Uyu munsi ngiye kubagezaho umugani w'imbwa n'ingwe witwa Mutima Muke wo mu Rutiba. Reka twiyumvire iby'uwo mutima muke wo mu rutiba, turamenya ngo ninde. Umunsi umwe imbwa yarakugendeye ijya gushaka ubuhake ku ngwe. Ingwe irayibwira iti: "Ko imbwa mukunda amagufwa, naho twe tukayazira, naguhaka nte?" Imbwa irayisubiza iti: "Impamvu duhekenya amagufa ni uko tutabona inyama. Mbonye inyama, amagufa se kandi ntayashakaho iki?" Ingwe iti: "Genda ujye wirinda amagufa, inyama nzajya nziguhahira." Nuko iremera, birabana. Bukeye ingwe ibwira imbwa iti: "Umuja n'icyo akora, abana banjye ngaba, ujye ubanderera. Nimpinguka ubanzanire bonke, ninjya guhiga usigare ubarinze, ubakinisha, boye kugira irungu. Kandi nongere nkwibutse, uramenye ntuzagire igufa uhekenye ritazanyicira abana." Imbwa iti: "Nzagenza neza uko ubishaka." Ingwe iramukana umuhigo, iragenda. Imbwa irya inyama nyirabuja yayisigiye, inakinisha ibibwana. Ingwe ihingutse iha imbwa umuhigo, iranayibwira ngo izane abana abonye. Imbwa izana ikibwana kimwe, kirabwagaguza, gihaze igisubizayo, izana icya kabiri, kirangije izana icya gatatu. Ingwe irishima cyane. Imbwa ikirya inyama, imbwa ikarya inyama, amagufa ikayata ku gasozi. Hahita iminsi ibigenza ityo, hanyuma ingwe ikajya itaha ubusa, inyama zirabura, imbwa irasonza. Umunsi umwe ingwe ijya guhiga kure, imbwa inzara iyirembeje ijya aho yajugunye amagufa, yegura igufa rimwe irahekenya, kogoco kogoco kogoco. Igiye kurimara, akabaru karataruka ngo du, kikubita mu jisho ry'ikibwana cy'ingwe. Imbwa nayo iza irikurikiye, isanga icyana cy'ingwe ijisho ryaturumbutsemo, kirasambagurika. Ntiyarushya ibaza, igica umutwe irawuzika, agahimba irakinovora, yiyicariraho. Ingwe ihingutse ihamagara abana ngo bonye. Imbwa izana icyana cya mbere, kirangije izana icya kabiri, hanyuma isubizayo icya mbere. Ku mubare bishyika bitatu. Ingwe irishima ngo umuja wayo arera neza. Isubiye guhiga, imbwa irasonza, maze iribwira iti: "Igufa rijya kwica umwana w'ingwe ni uko narihekenyeye hafi. Noneho reka njye kure ndihekenyereyo." Irarijata, iriruka ijya hirya y'umusozi, iraryahuka. Igiye kurangiza yumva ngo du, imenya ko ari ikibaru cy'igufa kigiye kwica ikibwana cy'ingwe. Yirukira kubura hasi no hejuru, igeze aho ikibwana kiri isanga kirasamba, igica umutwe irawutabika, agahimba irakamira, maze yiyicarira hasi. Ingwe iza guhinguka ihamagaza abana ngo bonye. Imbwa izana icyana gisigaye, kironka, kirangije irakijyana, igeze hirya irakigarura, kironka, igisubizayo, iragikanda kiraruka, irongera ikigarura ubwa gatatu, kironka, igisubiza mu ndiri yacyo. Ingwe irishima ngo abana bayo barabyibushye. Bukeye ingwe ijya guhiga. Imbwa ibonye amagufa ayagirana ku zuba, iribwira iti: "Icyica abana b'ingwe ni uko nyahekenyera hafi, ndenze imisozi ibiri nahekenya ntibigire icyo bitwara." Ibatura igufwa, igenda yiruka, irenga imisozi ibiri, ibona umwobo w'inyaga, yinjizamo ikinwa, irahekenya, irahekenya, irahekenya pe! Igiye kurangiza yumva akabango karatarutse, kayitsibura ku murizo, gahorera gasanga icyana cy'ingwe. Imbwa ivumbuka mu mwobo itumva itabona, kibuno mpamaguru, kibuno mpamaguru, ngo igere ku ndiri isanga icyana cy'ingwe kirasamba, ijisho ryanobotsemo. Iti: "Bite se kandi ko ari iki cyari gisigaye? Ingwe niza ndayikira nte?" Imbwa iragihuhura, irakirya, itaburura n'uduhanga yatabye twose, iraduhekenya. Irangije ifashamo yiruka igana mu bantu. Ingwe ihingutse ihamagara imbwa ngo iyizanire abana bonye, iraheba. Ijya kureba mu ndiri isanga hayihamagara, iti: "Imbwa yampekuye." Ikubita izuru aha, ikubita izuru aha, ikubita izuru hariya, yibaza aho imbwa yaciye, irashogoshera. Imbwa igiye gukandagira munsi y'urugo rwa mbere, yumva ingwe yayisatiriye, ikaza amaguru, yitura mu rugo, isanga umupfumu wicaye imbere y'umuryango afite impinga. Iti: "Nyabuna wa mugabo we, mpisha ndapfuye." Umupfumu ati: "Tambuka ujye mu mbere." Imbwa yinjira mu nzu, irabukwa umutiba munini cyane mu mfuruka ya ruguru. Ibwira umupfumu iti: "Nterura unjugunye muri uyu mutiba." Umupfumu ayijugunyamo, arangije yigarukira mu irebe ry'umuryango n'impinga ye. Ako kanya ingwe ihashinga amajanja, ibaza umupfumu iti: "Ntiwamenyera aho imbwa nari nkurikiye yerekeye ko yamariye abana?" Umupfumu ati: "Simbizi." Ingwe iti: "Ubanza ntakibonye, ndagurira amenye uko nzayica." Umupfumu yegura imbehe ye, inzuzi arazikabukira, ati: "Urayishe ntibihagaze, urabe mutima muke wo mu rutiba." Ingwe iti: "Nzayitsinda he?" Umupfumu akaba azi ko bazamara urubanza vuba, ati: "Uzayitsinda ku mayezi babaza inka aho, urabe wumva mutima muke wo mu rutiba." Ingwe iti: "Ariko mutima muke wo mu rutiba uvuga ninde?" Umupfumu ati: "Ni izi nzuzi mbwira." Ingwe irikubura, iragenda, ijya mu bihuru byo hafi y'urwo rugo. Bukeye babaga inka, bayitsinda mu rutoki. Imbwa yumvise akuka k'amayezi bihanga mu nda, ibwira wa mupfumu ngo ayikure mu mutiba ihumeke gatoya. Umupfumu arayisubiza ati: "Nta matwi wari ufite igihe baragurizaga kukwica?" Imbwa iti: "Sinzarenga irembo, nkura muri uyu mutiba." Umupfumu ayikuramo. Imbwa irinanura, ituma izuru hanze, agatima kararehareha, ihagarara mu muryango ireba hanze, yumva irashishwa, isubira mu nzu, umutima uyanga mu nda, iratirimuka igera mu rugo, iramoka iti: "Ningwe, ningwe y'ingore, iyo ngira umuhoro wanjye!" Isubira mu nzu yiruka. Naho ingwe yabunze mu rutoki hafi y'amayezi, ntiyakoma. Imbwa agatima karanga kararehareha, iraturumbira, iragenda, igeze mu bikingi by'amarembo irashishwa, isubira mu nzu ivuga kwa kundi ngo: "Ningwe, ningwe y'ingore, iyo ngira umuhoro wanjye!" Ihubukamo, iragenda, igera mu ibagiro, yinukiriza amayezi. Ibonye ihavuye amahoro, iti: "Nta cyago gihari." Isubira mu nzu. Isubirayo igira ngo yitonde ihunahune aho babagiye. Ingwe iritunatuna, isimbukira ku gakanu, irayica. Umutima muhanano ntiwuzura igituza. Sinjye wahera hahera mutima muke wo mu rutiba. Ngayo nguko rero, bakunzi ba Rugigana Kiyonga Official, wa mugani koko umutima muhanano ntiwuzura igituza, nk'uko uyu mwandiko usoza ubivuga. Imana ikomeze kubarinda, ibahe byose mwifuza. Amahoro, amahoro.